Ba Sandrine usanga ari abantu bazi guhanahana amakuru. Sinzi niba turaza kubyita nk'aho ari bimwe bavuga ngo ni ubujajwa cyangwa se ni amazimwe. No, ntabwo ari ibi ngibi dushatse kuvuga. Sandrine kuba ahanahana amakuru ni mbese ni wa muntu, niba hari nk'ikintu cyabaye ari we muntu uhari wo kuba yabisobanura. Ntabwo ari wa muntu uceceka ngo abone n'abantu bashobora kubirenganiramo abireba, ahubwo ashobora guhanahana amakuru cyangwa se ashobora gutanga amakuru mu buryo runaka kugira ngo niba ari na wa muntu ugiye kubirenganiramo abashe kuba yarokoka cyangwa se abashe gutabarwa. Rero ntabwo kuba abantu bakunda kuvuga ngo amazimwe, ubujajwa, kubera abantu bakunda kuvuga cyane cyangwa se bakunda gutanga amakuru mu buryo bwiboneye cyangwa se kuvugaguzwa. Buriya kuvugaguzwa cyangwa se amazimwe cyangwa ubwo bujajwa, nk'uko twabivuze, ni imvugo abantu bakunze gukoresha.